Umva sha Rukara we, Rukara ruvuna muheto, Rukara. Hi, iki gihungu n'ikinyumva ra rutindi, Rukara. Karame, boss. Mva mbese, tukaramizwe ntuza wa gicucu. Niko ubwo igihe naguhamagariye ntabwo wanyumvaga sha? Urumva igihe mba naguhamagariye? Nakwitabye rwose, boss. Mva mbese, nta boss. Harya ubundi kwa Mwitende urahazi sha? Kwa Mwitende? Kwa Mwitende nyine. Uravuga siri ukunda kuza hano kukureba? Ah, hari undi ujya uza hano se sha witwa Mwitende? Umva, reka nkubwire, enda y'amafaranga, urumva? Ugenda ugurira ikarito y'izi sabune z'ifu, izi ngizi mwita Omo, ku iduka riri hariya ryo kwa Mwitende, urumva? Akira kandi ihute vuba, ihute. Ubwo isabune nizo zatuma njya hirya iriya? Nka hano hirya kuri butike nta masabune ahari rwose. Yumvira kandi, ndakubwiye ngo jya aho ngutumye, cyangwa umbwire niba unsuzuguye ngo ushyiremo urushyi ugende utumva utabona. Oya rwose, simbasuzuguye, boss. Ihute rero. Nyine nuko nashakaga kugurira hano hirya kuri butike. Hirya kuri butike? Komeza rwose kumesa iriya myenda natumbitse, nkaza no guteka ibya nijoro hakiri kare. Umva, ndakubwiye ngo nkeneye isabune zo kogesha imodoka zo ku kazi, kandi aho nkubwiye niho dusanzwe tugurira. Ihute rero, ugira vuba, wabyumvise? Ihute niko nkubwiye. Nabyumvise rwose, boss. Ihute nyine niko nkubwiye. Ariko rwose ngenda ndumva nta mpamvu rwose yo kujya kugura isabune hirya iriya hose. Uranyumvira ra? Ubu koko ndarenga akagari kamwe njye kugura isabune mu kandi kagari? Ndavuze ngo jya kugurira aho ngutumye, gicucu, urumva? Cyangwa niba iwanyu ariho hafi, zinga ibyago utahe ubwo umaze kurengwa, nakumvise. Kunyirukana se? Oya. Nakwirukana nyine. Nagiye rwose. Ihute, ihute. Nadine we! Karame. Undebera ayo mata nari neretse kuzikatabira agashiriramo he? Ndakurebera, humura. Nari ngiye kugenda, ariko nta kibazo, ndagenda maze kuyateruraho. Niko Nadine, wivugishaga ibiki? Ngo ugiye kugenda? Ujya hehe? Ntiwibuka se ko naraye mbasabye uruhushya rwo kujya mu birori by'isabukuru ya Gisele? Hey, isabukuru se niyo itumye wambara nk'ugiye mu ijuru? Yego ko. Ubu se nambaye neza cyane? Sha, wambaye neza cyane rwose, uzi ukuntu wanaberewe di. Gusa nyine biba byanakwitanye n'imiterere yawe myiza, hasi ubwiza bugahura no kwisiga. Ntabwo nawe urakabyaye. Byaguteze. Iki gikanzu cyacuyutse nicyo uvuga ngo nambaye neza? Reka tuve mu mpaka. Ngwino tujye mu nzu nkwereke icyo mfasha mbere yo kugenda. Nizere ko bidatinda ariko, kuko amasaha ndabona arimo kumfata. Ariko rero reka mbanze ndeba aya mata Rukara asize ku ziko, wasanga yatangiye kubira. Aya yewe, humura tugende, ni akanya gato, ayo mata urahita uyanywa. Ko ndibaza ukinze urugi rw'icyumba? Ibyo ukibireke yewe, gira hino ahubwo nkwereke. Aho ko se kunyegera cyane ni ibiki? None se kukwegera ni bibi? Ahubwo mpobera sha. Mpobera ariko sha Nadi. Si byo Ariko se? ubaye iki noneho? Oya. Wangwatira ariko. Oya, nta Kingura kibazo. aha hantu ukinze n'isohokere. Humura ariko yewe. Ariko reka kunkurubana, ubundi koko uranshaka wiki? Ariko ntukigira umwana kandi umaze gukura rwose, Nadi. Ngaho igira hino, sinongera kugukurura, ariko uko nyine nawe uribwiriza unyemurira akabazo. Si byo se sha Nadi? Akabazo kahese? Reka nigendere rwose. Ariko ntukigire nabi kandi uri igikobwa cyanjye nkunda. Oya, ndeka. Si byo se? Nigendere. Oya, humura. Ubona ntarakureze neza nkakwibagiza agahinda ko kubura ababyeyi bawe koko? Niko Nadi? Ubona narakubereye umubyeyi mubi ku buryo wambabaza kwere? Oya, nturi umubyeyi mubi rwose. None? Ariko ubu ushaka kunkoresha, nta mubyeyi wabikorera umwana. Oya, humura. Reka rero nigendere. Kingura nyine, ariko wimfata urimo kunkanda nkababara. Gira hino se. Oya, ariko. Umva Nadi. Oya, Urahitamo ntabwo mbishaka. kunyemurira akabazo ku neza, wabyanga ukagakemura ku gato. Oya, ndekura. Kandi rega icyiza ni uko wabyemera ku neza, nkaza no kuguhemba tubirangije, si byo se? Ibyo bintu ushaka ngewe ntabyo nzi, ndeka nisohokere ahubwo. Ushaka kunyumvira ubusa se, nta soni? Cyangwa wibagiwe ko ari njye ugutunze kandi ko nta wundi mubyeyi ugira? Ndabizi, nta mubyeyi ngira, ariko rwose ndeka. Nzamura ibiganza ariko ndekura. Ariko ubundi igihe Ndekura ariko njye. Reka nze nkwerekere sha. Reka njyewe. Igihe nakugenda. Kandi njyewe ndekura. Ariko ubwo ugiye gukora ibiki koko? Ndekura njyewe nisohokera ariko. Usohoka se ugenda ujya hehe? Ugenda ujya ntabwo uva aha ngaha yewe Ariko ukangura ibyo urashaka nshaka. wiki? Gera vuba ahubwo. Ndekura ariko. Hey, gera vuba. Igikoma urinde wowe ukomanga hano sha. Ni njyewe Rukara ugarutse. Niko sha, ngo nirunde ngo nirupfu na muheto Rukara. Aho nagutumye se uvuye wagiye nta mutima we, nta soni? Eh? Bose ni wa mushoferi wo kwa Kanyanzira ungaruye, yarampaye ijeki wari waramutije ngo nyikuzanire. Kaje kwe n'umuruho kavura umuheto gaheka amaboko, nta gisoni wa gicucu wahambwa y'urutwe rubiwe. Eh? Yego, kireteta rega niko ngo kivuye hehe? Ngo ninde ukuzanye? Dore uko kireba mbere nonaha wakiborewe ujyaho nagutumye urumva? Eh, nakosha reka nze mbanze mbonane nawe. Reka nze mbanze nkwereke. Mbanze ngutumure wa mbwa w'urutwe rubiwe. Ah, gicucu. Ah, cyagera gusa. Ashe cyanda. Vimbere genda. Ashe. Tomuka genda vimbere.